n'abanyerondo bakorera mu tugari tugize umurenge wa Nyarugenge ho mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali nibwo kuri uyu wa kane bafashe umwanzuro wo kujya ku biro by'uyu murenge kugeraga bishyuza amafaranga yabo bamaze igihe batabona nk'uko babidutangariza ubwo twabasangaga ibibazo nta mafaranga mpungenge dufite nuko twatinze kubona amafaranga itariki zikaba zararenze batubwira yuko nyine bagisaba uburenganzira kunoza ku karere biraterwa n'uko wenda biri bugende kuri abo dukorana bakomeje natwe twakomeza kuko nta kundi wabigenza batubwiye ko batwongereho 10 none guhemba byaragoranye ntabwo bari kutubera bakomeza bagaragaza ko kuri ubu ngubu kuba batari bahabwa amafaranga bariho mu buzima bugoye ndetse bakagaragaza ko n'impuzankano zabo kuri ubu ngubu ba nyir'inzu bazifungiranye cyifuzo ni uguhembwa rwose dore ba nyir'amazu batwirukanye naho dufite aho kurara uyu munsi kandi ba nyir'amazu nyine bakaba baradukaniye nyine turasaba ko baduhemba nyine kuko ba nyir'inzu bari badusohoye turi kuburana n'ifomu yo kwambara azifungiranye ntabwo tubizi ko bari bubifate gusa nyine batwaye bagaragarije buriya bifite icyo biri buhindure kuri bo ni mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge rero Patricia agira icyo avuga kuri iki kibazo cy'aba banyerondo kuba batari bahabwa amafaranga yabo urakoze cyane nitwa Murekatete Patricia nkaba ndetse tifu umurenge wa Nyarugenge nk'uko mubivuga nibyo koko kugeza ubu ngubu bashobora kuba batarabona amafaranga yabo ariko impinduka zose wa mugani zigenda zitera ibibazo twakerereye guhemba ariko ku munsi w'ejo twarabikoze ntekereza yuko uyu munsi wenda barara bahembwe cyangwa sararageze ku makonte yawe ikibazo cyabayemo mu tugari twacu tune hari utugari tubiri dushobora kwihembera Kiyovu na Biryogo none tukagira n'utundi tugari tubiri Rwampara na Gatare tutabasha kwihembera niyo mpamvu rero twari twabanje gusaba uburenganzira kugira ngo tubashe gukavaringa utwo tugari tundi tubiri izo processes zisa nkaho zatinze ariko nari maze kuvugana na manager wa Sako bungiye kuvugana na Beka twumva ikibazo cyabereye icyatumye bitinda kugira ngo mu by'ukuri babashe guhembwa ikibazo cy'abanyerondo bamburwa ntago ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru dore kuko bwije nuko bukeye aba banyerondo bahora bashyira amajwi yabo ijuru bagaragaza yuko n'ubundi amafaranga bahembwa ari make ariko banatinda kuyabona Remy Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge n'abaturage b'umudugudu wa Gitwa mu kagari ka Nyarusozi mu murenge wa Nyabindi ni wa karere ka Muhanga bavuga ko muri aka gace batuyemo hanyujijwe imiyoboro y'amazi yerekeza mu karere ka Ngororero maze bubasigara nta mazi bahawe none ngo kuri ubu kubera amabura kindi bivomera uruzi rwa Nyabarongo abandi ngo bakavoma amazi atemba aturuka mu irimbi akaba ariyo bakoresha twebwe ubu dusangiye tunywa amazi aturuka ahantu mu irimbi irimbi rya Nyabinoni niho ayo mazi aturuka y'imvura yaguye tujyakora tukabona amazi abaye inzobe ubwo tukagenda tukadaha tukanywa tukengesha ibitoki kandi hari amazi aducaho akajya mu karere ka Ngororero twarasabye ngo natwe baduheho byibura n'ishami twararibuze ubu ni ukuvuga ngo n'abandi baturage ahangaha rwose bakubwira icyo kibazo turagifite ayo mazi ubundi hano turi kuvuga twe twabona hano muri Gito n'ibitiyo amazi yavuye hariya hano mu ntuza muri Nyabinoni ngo ni mugeni hejuru urutembo rumanutse ahangaha rugira hariya ku kanyenyeri ahantu hita ngo ntibari mu mudugudu barangije tukabaga tuti baduhe agashami natwe tukabona aho amazi twe turi hano tuvoma Nyabarongo ni uruhu ruri hariya hirya iyo yatobamye ni ukuri reka tukamwegera ntabwo tugira amazi tujya tuvoma ntibizi bishoka no hirya tuvoma ibizi bishoka y'ibyanga n'ibyo tuvoma nta yandi mazi dufite n'ibi byose tubonye n'ibyo dukoresha urabona hano nta karobine ntaki aba baturage barasaba ubuvugizi kugira ngo nabo begerezwe amazi meza bareke gukomeza kuvoma amazi mabi dore ko ngabagiraho ingaruka zitandukanye zirimo n'uburwayi buterwa no gukoresha amazi mabi rwose mudufashije mwadukurikiranira ku buryo natwe twarenganurwa tukabona amazi natwe tukagira ubuzima bwiza nk'abaturage batuye mu murenge wa Nyabinoni mu karere ka Muhanga nyine baraza bamara kubabwira bakavuga ngo bazabikemura bamara kwigenga twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga buvuga kuri iki kibazo maze umuyobozi w'aka karere madame Kayitare Jacqueline atwoherereza ubutumwa bugira buti
ibikorwa remezo binyuranye bifasha abaturage biba mu igenamigambi ry'akarere rya buri mwaka bigashakirwa ubushobozi hakagira ibikorwa bijyanye n'ubushobozi bwabonetse bikagezwaho bitari cyangwa bikongerwaho biri ariko bidahagije na Nyabinoni rero nayo iri muri uwo murongo uretse kuba aba baturage bavuga ko bavoma amazi mabi bitewe no kuba imiyoboro y'amazi yaranyujijweho batuye yigira ahandi baranavuga ko aka gace batuyemo gasa n'akasigaye inyuma no mu bindi bikorwa remezo birimo amashanyarazi imihanda ndetse n'ibindi. Gasto Nirembere, BTN TV. Hari hashize igihe kinini abaturage batuye mu kagari ka Nyagahembe bo mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango bataka cyane kubera kutagira amazi meza. Aba baturage bavuga ko ngo bajyaga kuvoma amazi yo mu bishanga ibyabagiragaho ingaruka nyinshi zikomeye cyane cyane nko guhora kwa muganga bajya kwivuza bitewe no kunywa amazi mabi. Mu nteko rusange y'abaturage ubwo umuyobozi wa karere ka Ruhango Habaruwe Mavarensi yasuraga aba baturage bongeye kumugezaho iki kibazo cyo kutagira amazi meza maze umuyobozi w'aka karere aza kwemerera abaturage ko mu gihe cya vuba azaba amazi meza. Ibi niko byaje kugenda kuko nta kwezi kwigeze gushira aba baturage ibyo basabye umuyobozi w'aka karere batabibonye. Twe dufite ikibazo kituremereye cy'amazi cyane rwose cyane cyane abana bavuga kwiga nkaho batagiye batakoze tide bakajya kutuvoma bakarwanira kwiriba bose rero tugeze amahirwe tubonye akaribo murakoze cyane mugende rwose mudushimire uwo mubyeyi uti nkoko niyo ngoma itariki 15 z'ukwa karindwi tumuri kumwe ti rwose uti inkoko niyo ngoma n'abandi n'abaturanye tuturanye nta numwe nzasika nzagenda mbyutse mbabyutse baze tugende tujya kumutora inkoko niyo ngoma ti umugabo rwose wa mugari n'usoza ubutumwa bwa bamutumye rwose turi kumwe natwe ku itariki ya 15 z'ukwa gatatu uti muri kumwe barishimye abaturage b'imugeju bishimye pe abana ubu ngubu bagiye kujya bava ku ishuri baze bakora tide amashanyarazi twarayabonye amazi turayabonye natwe ubu ngubu basigaye natwe tugiye gufata abana neza tubafate bige ntago tuzongera kubabuza kwiga kuko amazi aratwegereye amashanyarazi aratwegereye nuko mugende mu mudushimire. Umwe mu bafatanyabikorwa b'aka karere ka Ruhango gakimara kumva kibazo abaturage babajije umuyobozi w'aka karere yaje gusaba umuyobozi w'aka karere yuko ngo bamwemerera maze ngakageza umuyoboro w'amazi muri aka gace ndetse ngakabubakira n'ivomo abaturage bakajya bavoma hafi aho gukora urugendo rurerure bajya gushaka amazi yo mu bishanga. Ubakimana Thomas avuga ko iri vomero ryatwaye miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda ndetse ngabaturage batuye muri aka gace nibo bahawe akazi kugira ngo biyubakire iri vomero. Yasabye aba baturage agiye uko irivomero babonye yuko ngo barifata neza kugira ngo ritazangirika. Ngiro ubushake bwo guha aba baturage amazi nuko bavuze ko bavoma amazi mabi kandi nayo adahagije. Ubwo rero ntekereza ko bahaye amazi n'abakoreye igikorwa cyabafasha kandi kizo tubonye umugisha Imana yaduhaye umugisha mu byo dukora tuba dufite na bije yo guteza imbere abaturage haba mu kuboroza haba mu kubatangira mituweli. Twasanze rero bije twari dufite yari ikiriho duhita tuyishyira kububakira ivomero kuko nta mazi nyamara hari ahantu hari umuyoboro agiha nyakubahwa meya. Nyakubahwa meya rero yihutiye kubishyira mu bikorwa yarabyemeye yego mu kubyemera nabishyira mu bikorwa bishya mu bikorwa rero yegereye umufatanyabikorwa wacu muri Byimana agira vuba n'ingoga. Ibi rero turabihuza n'ubundi na gahunda yo kwishimira. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere Mukangenza Rufonsina aganira na BTN TV nawe yashimiye umufatanyabikorwa ndetse anagaragaza ko kugira ngo ibi byose bigerweho ari ukubera leta y'umwe bw'abanyarwanda ngo kuko ibi byose bigerwaho byose tubikesha nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Nibyo abaturage mu kagari ka Mahembe bari batugejejeho ikibazo turi mu nteko y'abaturage ko bafite ikibazo cyo kuvoma kuri rero twaracyumvise ndetse dushaka n'inzira yo kugikemura twifashisha abafatanyabikorwa. Abafatanyabikorwa baratwumva umufatanyabikorwa Big Mining niwe watanze iri vomero kandi turanabimushimira cyane.
Hirya no hino mu mirenge itandukanye igize akarere ka Ruhango, bamwe mu baturage bakunze gutaka kubura amazi kuko benshi ngo agikoresha amazi mabi iyo mu bishanga, ndetse no ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango nabwo bwemera yuko intego itaragerwaho ijana ku ijana, ariko ngo bakifuza ko mu gihe cya vuba nta muturage uzaza ukora urugendo rurerure ajya kuvoma amazi mabi, ahubwo ubuyobozi bwo bukagaragaza ko umuturage byibuze azaza ukora urugendo ruhangwe na metero 500 ajya gushaka amazi meza. Ngo nicyo cyifuzo cy'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango, yuko buri muturage wese utuye muri aka karere ka Ruhango yagerwaho n'amazi meza. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu murenge wa Byimana, ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.